Umugani w'inzoka n'uruyongoyongo. Kera habayeho inzoka n'uruyongoyongo maze biracudika ndetse bigera n'aho kunywana. Uruyongoyongo rubwira inzoka ruti: "Mbere yo kunywana ndabanza nasame undebe mu nda, nurangiza nanjye ndore mu yawe." Inzoka iti: "Ese ibyo urabishakira iki nshuti twabanye?" Ruti: "Ndagira ngo ndebe niba hatarimo akangononwa." Inzoka iti: "Ibyo nabyo, ngaho nasame uroremo uko ushaka." Uruyongoyongo ruroramo, rurashishoza rugera mu murizo. Nuko inzoka iraruhindukirana irarubaza iti: "Ese hari ako ubonye?" Ruti: "Rwose ubanza karimo, mbonye hacuze umwijima." Inzoka niko kurusubiza iti: "Nushaka ushire agahinda, ntabwo ari akangononwa ubonye ahubwo ni ukugira inda ndende." Uruyongoyongo ruriyumvira, hashize akanya ruti: "Ngaho dupfe kunywana ariko sinagushyira amakenga." Nuko biherako biranywana, bibana mu mudendezo, bigatumirana, bigasangira amayoga. Uruyongoyongo rwituriraga mu misozi miremire, naho inzoka ikibera mu kibaya cy'ishyamba ry'ingati. Ngo hace imyaka, ishyamba ryo kwa Nzoka bararitwika ryose rishya ururimbi. Inzoka ihutaho ituma kwa Ruyongoyongo igitaraganya iti: "Gira bwangu hurura ay'uruniga, usume ay'ururumanza, uhute ay'imbogo, ugende ay'inyaga, uze unteturure ndacikirijwe." Uruyongoyongo rukibyumva ntirwatindiganya, rusya rutanzitse, rwiruka amakuba agahu, rutabara umunywanyi warwo. Ngo rugere ku kibaya rusanga ibyo rwabwiwe ari impamo. Rubwira inzoka yizunguriza ku ijosi ryarwo bwangu, ruherako rurayigurukana rurenura mu bicu. Kera kabaye rurananirwa, ruratentebukwa, rubwira inzoka ruti: "Ngiye kugushyira hasi nduhuke nibura akanya gato." Inzoka iti: "Ibyo wirota ubikinisha, dore inyuma yacu inkongi ni yose yabaye inkorashyano. Ni akanya gato ngashya wese ngakongoka, ahubwo ngera umurego dukundure." Nuko uruyongoyongo ruriyandayanda, nyamara ay'ubusa rugeze aho kugusha ubuconsho. Ngo rujye kwarara kugwa hasi, inzoka iti: "Nugwa hasi nanone ntacyo uraba ukimariye, ihangane dore ibintu byakomeye." Uruyongoyongo ngo rukora iyo bwabaga, ariko intege ziranga zirabura, rwihonda hasi ntirwasamba. Inzoka irarureba iti: "Genda shahu nubwo upfuye bwose, ariko upfuye unyumvishije ikinyenga cyo mu kirere." Nguko uko akangononwa rwa ruyongoyongo rwavugaga mbere yo kunywana kagaragaye. Si jye wahera rero hahera umugani. Ngayo nguko, ngibyo iby'ubucuti bw'uruyongoyongo n'inzoka. Mwakoze gukurikira iyi videwo, naho ubutaha. Kandi niba mwayikunze mwibuke kuyisangiza n'abandi. Niba kandi hari igitekerezo munyandikire muri comment. Tuzasubire ubutaha.